Wow. Biteze. Fresh. Meze neza. Meze neza. Mukumbuye. Reka. Ko tuburanyeze. Uraburanye. None se. Shire ko mbona uhuze. Sha umva kwandikira nawe ku kazi. Ndebe ibyo boss agiye kumbwira sinzi. Namwe ko nshaka. Thank you. None se bimeze bite nyine ko usumye ibiki muri telefone? Se neza nyine ko nawe ukuze kandi se nawe guhumbuye. I love you. Love you too. Thank you. Shangize akantu. Agaciro. No haraka. Ibyo ni byo ku kazi byawe rwose cyubireka. Cyubireka buri munsi akazi buri munsi kuwa mbere kwa kabiri. Biti. Mbwira sibyo? Ehe. Sibyo? Nakuvuga kazi bananiki. Sibyo? Ngize ko ndayihuta abantu bashitsi babo bihutirwa cyane. Bavuye kandi babizi bari bamwekonje. Ariko uyu munsi bansabye amasaha, bansabye iminsi 2. Sezeranye ikintu kimwe. Mba nkubwire nyine bansabye iminsi 2 yo kugera byana mu Bugande then umusibe ejo. Sezeranye ikintu kimwe. Iminsi 2. I promise. Ntabwo uzayirenza. I promise. Okay, gari ihangano bansunukaye. Uretse kandi utungiye kujyana ko umva biri gutirwa wampe 30 minutes rwangeze ku modoka ngiye. Sibyo? I love you. Bien sorry. Ndagiye rero sibyo? Kandi nizere ko uguma bebe. Bye. Ndakumbona. I love you. Ndagiye no kandi iminsi 2. I promise. Mani kurinde. Iminsi 2. Suko zanzanira gake. Ngwiki. Zanzanira gake. Ibisanzwe. Okay. Sawa. I love you. Love you too. I love you. Love you. Mana yanjye kanamagarira sheri iki kigabo cyanjye gihora mu kazi buri munsi akazi shanaza pe amagara musho wanjye turebe byari nabona rwose ndawa se kudacamo. Okay. Hello? Moize bitese? Fresh. Urese kinywa? Shandi mwabato? Yagiye man. Yachomote. Mba ndashaka ko uyu munsi hashya nkagutamo wowe. Banguka kabisa. Ndaje mwana na Sawa. Wow. Biteze. Fresh. Meze neza. Meze neza. Mukumbuye. Reka. Ko tuburanyeze. Uraburanye. None se. Baby, what is this? What is this? Uyu ninde? Please, niko murugo rwanjye. Mubyara wawe. Muki? Mubyara wawe nsanga akuryamyeho gutya ni mubyara wawe wahe? Uransobanurira iki? Uransobanurira iki? Please. Uyu ninde ntago muzi. Ni mubyara wawe. Mubyara wawe ntazi ni uwahe? Ninde araje kunsura. Musore, uruwahe? Please, uru ni urugo rwanjye. Ninjye wagushatiyemo hano, sibyo? Ndagiye nyigaruka nsanga abagabo bangize mu rugo. Ni mubyara wanjye sheri. Mubyara wawe wuhe please? Wahehe? Wo kwande? Watuje ngusura. Wo kwande? Watuje ngusura. Wo kwande? Icyizere naguhaye? Please, icyizere naguhaye. Nta kintu ntaguhaye hano mu rugo. Urumva? Ufite byose, wirirwa mu rugo ufite byose. Nguha buri kimwe.
niki wabuze Okay, niki wabuze kugira ngo uzane abantu ntabwo nyiri kwemera ko ngari mubyara wawe niki wabuze nicyo shaka kumenya nyine ndikugusubiza ntabwo uri kwemera ko Muzobe yaratatamutse ari waraje hano nawe uriyizi uribo soni okay ngigenda bisobanura iki tuzamubwire siwanze kumva ukuri oya none siwanze kumva ko ngari mubyara wawe mubyara wawe reka none mbikumvishe muri kurirana muryamanye reka mbikumvishe sibyo anyumvishe iki wanshatse umugore wawe yego nk'umugore wawe umugore wanjye wemera ahanje tuza ndashaka kukumvisha wanze kwemera none ukamubwisa ukuri siwacitse umugore wawe ahanje ndivaze nkubona ryari niki wabuze niki wabuze navuye wacu ndyama urabyibuka neza none niki wabuze nyine ndi kukubaza nabuze umwanya wawe nabuze wowe oh my god nabuze wowe oh my god oya nabya my god hanga mbanagiye mu kazi please kugira ubashe kubaho ubashe kurya ubashe kwambara ubashe kumera neza nk'uko umeze nicyo bituma kuba umugabo shakira umwanya umuryango wawe ushakira umwanya akazi sibyo none ubwo nibyo bituma uko nsohotse abagabo baze mu nzu iwanjye nta n'isoni niba utamboneye umwanya sibyo my god oya nabya my god ibi ni iki hoye ahubwo birantunguye please ntabwo nzi ko ibintu ushobora kubikora sinkubeshye ntabwo nzi ko ibintu ushobora kubikora we ndi umuntu utankanga ko ndi umuntu njyewe ntabwo nzi ko ibi bintu ushobora kubikora urabase byibura guys ibi ni iki ndi kubona ahangaha uruwahera umubyara wawe wahere ni mubyara wanjye yamamagaye ngo nze musura mu nzi wanjye kuki utazura mpari hanyuma mwari murimo hejuru umwe ari hejuru undi muri gukora ikirere yampamagaye ngo nze angurire akantu ibyo ubonye byose nari ndi kumusohoza wari uri kumusohoza umva nkubwize ni ukuri sibyo ntabwo unzi mbikubwire ahangaha ko ntabwo unzi uramutse unzi tumaranye imyaka 5 ariko ntabwo unzi ngiye nkora byose kugira ubashe kubaho neza nkora byose ndara amajoro amanywa nijoro kugira ubashe kubaho neza niyo mpamvu wanze kubyara maze kubibona wabyara n'umuntu utabona ufite ibintu ubamo nyine wabyara n'umuntu utabona ntabwo waba ukeneye kubaka umuryango ngo ugere iki gihe ngiye utarabya ntabwo ngikwizera ubundi nta nicyo cyatumye ngenda nkongera nkagaruka wumvishe ko sinkikwizeye please bikwereka urumva hoya ntabwo byakunda fatwa genda urumva fatwa genda usohoke sicumva no mu buzima bwanjye ndakwibagiwe burundu nta mugore naba nungo nca inyuma urumva akira enda byose akira jya sohoka genda hara ryawe ry'umugabo urumva jyani mujyane umva mubwire njye naje kurongorwa ntabwo naje kumutako hangaha nta kintu ntaguhaye sohoka mugende mujyane ndasigara njyenyine kandi nzabaho udahari urumva none uzaho tugende se ujya buretse musore buretse egera ujyane urashaka iki ariko ubundi urashaka iki rero wari ugiye yego abagore sinzi ibyanyu umva musore sohokera mu nzu genda nta soni aragiye urumva umva nkubwire reka twumvikane tumujinya mbabarira pe ndakwengera ubugira nzagukorera iki mbabarira ntubizi ko mukunda nyine ubugira nzagukorera iki kuzana abagabo mu nzu yanjye no ubuse nubwo nanihangana bingana ute mbabarira nicyo nakoze ntabwo bizongera mbabarira gusa iki cyabiguteye nanjye reka ndi umuntu ndagukunda ndakura nujya umbonera umwanya mbabarira ko nshobora tubirangiza mbambwira urabizi ntuzangerageze please ntuzangerageze ndagusaba kubera ko nk'ibi bintu biba bibaye hano urumva biba bimbabaje cyane ntabwo bizongera gusa reka nkubwire pe nanjye ndabyumva ngo amaze igihe kinini ntakubona utambona ikibazo cy'akazi cyo kuba ntaboneka kubera umwanya w'akazi kandi n'ubundi saa kanjye mba ndimo cyakora ikintu nari ndimo gutekereza muri iyi minsi nuko nanjye nkeneye kwitwara kugira ngo ubone ariko ibi bintu ukoze pe reka mubwize ukuri Tony ibintu ukoze ntabwo ari byo nuko wenda usabye imbabazi ariko ntabwo ari byo sibyo promise